Muraho neza, nongeye kubakira kuri YouTube channel yanjye. Amazina ni Uwamahoro Denise, mukaba mwari mumenyereye kuri channel name yitwa Teka Neza TV. Haje kubamo impinduka rero, aho nahinduye izina gusa, ariko content n'ibyari biriho byose birahari. Izina narihindiyemo Denise Uwamahoro, bivuze amazina yanjye, niko nsanzwe nitwa. Rero nkazajya mba nkoresha Denise U ku bantu bazajya bakora search, niryo mwazajya mushaka. Impamvu nabihinduye nuko nasanze hari ibindi biganiro byiza kandi byadufasha tuzajya turebera hamwe, wenda ntabwo byerekeranye no guteka cyane, ariko nabyo ni ngombwa kandi ni byiza. Niyo mpamvu nahinduye, ariko bitavuze ko guteka tuzabireka, tuzajya duteka turebe n'ibindi byose nabyo byadufasha mu buzima bwa buri munsi. Rero icyo nababwira ni ugukomeza kunshyigikira mukora subscribe, mukora comment, musharinga video ku nshuti n'abavandimwe, bizajya biba ari inkunga ikomeye cyane. Rero mwihanganire impinduka ntoya yabaye, ariko ndabizeza ko ibiganiro byose tuzaducishaho bizajya biba ari byiza kandi bizajya bibafasha. Mukomeze kugira umunsi mwiza.